Haraca uwambaye Banyarwanda, Banyarwandakazi, ngibyo ibiciro. Noneho Abanyarwanda bakomeje kugira gute? Guhendwa bitwaje umuhinzi bakamwunamaho, nyamara bikarangira n'ubundi inzara yishe abantu. Mwebwe mubibona mute? Ibyo rero nababwiye ko nta na kimwe nzajya mbahisha. Ubundi rero mukomeze murwanye agatsiko, kazageraho karekure ubuyobozi, umuturage agire uburenganzira mu gihugu cye. Naho rero ibi ni ibiciro bashyize hariya kugira ngo babone uko baduhuma amaso. Ariko se ibi se bikuraho inzara iri mu gihugu? Ntabwo bikuraho inzara iri mu gihugu. Ibi rero babyita kurangaza. Mumenye ko rero muri kurangazwa, ibi byose mubimenye. Murakoze rero, mugire amahoro, Imana ibarinde.